uyu mugabo mbanda njyewe kugwe ku giti cyanjye namwumvise bwa mbere muri 2015 muri 2015 ari amagambo yigeze kuvuga atagatifuza umwe mu bajenosideri ruharwa yego witwaga Colonel Theoneste Bagosora umwe wacuze imigambi ya jenoside wacuze umugambi wa jenoside akorewe abatutsi akawushyira akamenyekana ashobora kuwushyira no mu bikorwa yego niyo mpamvu namwise ngo ni umujenosideri ruharwa rero urukiko rwa rusheretse rwanamukatiye rumukatira burundu kandi runavuga ko igihano bamuhaye ari ndakuka ni ukuvuga ko ari uko nta kindi cyari gihari iyo biba ngombwa no gupfa so ubwabyo kuba umuntu yararwanaga mu nteko ari depite burya iyo umuntu abaye depite yitwa honorable nk'ubu ugiye ngiye mu nteko mwahita mushyiraho titire ya honorable rero ni ugiye kuba umuntu w'indakemwa niwe umuntu w'indakemwa niwe ubaye imfura ahubwo aho ngaho kuba ugiye guhagararira inyungu z'abaturage n'ibibazo byabo haba ugiye kurwana yego uba depite urwana mu nteko depite cyo mukaba arakinera ntakaba akiri depite yarangiza agahakana jenoside yakorewe abatutsi ku myaka ye afite imyaka 71 anabizi akayihakana rero kuri mbanda ibyo yavuze bigize icyaha ntekereza ntashidikanya ko iki kimwe kitari burangire wenda inzego z'iperereza cyane cyane nka ribu zitamuhamagaye ngo ribazwe ubundi ndi umusesenguzi utajya ukunda kwijandika ibintu bya showbiz ibiganiro byanjye genda bihariye politiki pure politics ariko iki ngiki wenda kuko nabonye ikibazo cyaje muri politiki ndagikomentingaho icya mbere cyo yaba ari Mutesi Scovia yaba ari na Bishop Rugagi bose ni abantu nakwita na ba social media influencers buriya muri reality na Scovia ntabwo ari umunyamakuru yes reka nongere mbahe ikaze abadukurikiye kuri Ukwell Times abadukurikiye bumva ururimi rw'ikinyarwanda aho muherereye hariho hose turabizi muri benshi hari abari i Kigali hari abari mu mahanga ya kure hari n'abari mu karere k'ibiyaga bigari mwese ndabakiriye kuri Ukwell Times reka kandi nakire bwana habo umugisha Innocent ndakwakiriye kuri Ukwell Times Innocent urakoze cyane Isa kongera kunyakira kuri Ukwell Times yes nago bisanzwe ko Innocent dukorana ikiganiro mu gitondo ariko hari igihe biba ngombwa ko mu gitondo dukora ikiganiro bitewe n'ibiri kuvugwa Innocent muri iki gitondo hakomeje kuvugwa inkuru y'umugabo bita Mbanda ngira ngo iyi nkuru twari twanze kuyivugaho ariko uyu munsi nibwo twavuze tutari ku bundi Mbanda uyu mugabo washatse kuba umukuru w'igihugu cy'u Rwanda akaza kwiyamamaza kandidatire ntiyakirwe ni muntu ki Mbanda ni muntu ki kuki ari kugaruka mu itangazamakuru ryo mu Rwanda aka kanya urakoze cyane Isa uyu mugabo Mbanda njyewe kugwe ku giti cyanjye namwumvise bwa mbere muri 2015 muri 2015 ari amagambo yigeze kuvuga atagatifuza umwe mu bajenosideri ruharwa yego witwaga Colonel Theoneste Bagosora umwe wacuze imigambi ya jenoside wacuze umugambi wa jenoside yakorewe abatutsi akawushyira akamenyekana ashobora kuwushyira no mu bikorwa yego niyo mpamvu namwise ngo ni umujenosideri ruharwa rero urukiko rwa rusheretse rwanamukatiye rumukatira burundu kandi runavuga ko igihano bamuhaye ari ndakuka ni ukuvuga ko ari uko nta kindi cyari gihari iyo biba ngombwa no gupfa so rero haje kuza undi mucamanza tuga niba ari Theodora wakoreraga ari urukiko yagiraga ibintu bye hari amakosa yagiye akora amwe n'amwe wenda twaza bishaka twebwira abakunzi bacu yaje kujurira ajuriye bamukatira imyaka 35 bamukura kuri burundu bamukatira 35 rero Mbanda aramutagatifuje muri 2015 aho niho hambere namwumvise nyuma yaho mbere nkucecetse sinabikurikirana cyane muri 2017 nza kongera kumwumva yego yaje mu Rwanda nanone ndumva ashaka kwiyamamaza ubwe arivugira ngo ntabwo nakwiyamamariza kuba umukuru w'igihugu cy'u Rwanda kuko ibyo Perezida Kagame yakoze birakomeye kugira ngo numvishe Abanyarwanda ko nanjye nayobora yego amagambo ye yasaga ngo ntabwo ari uko yakoresheje siko yakoresheje exact ariko yasaga gutyo arongera aragenda nongeye kongera nyuma sinumvise ibye nongeye kongera kumwumva ejo bundi atanga kandidatire ye muri 2024 uzi ibyo yasobanuye hariya muri hariya ibintu yasobanuye bita numvikana neza yavuze ngo urashaka kwiyamamaza ngo we perezida ngo ya ashaka kwiyamamaza ngo umenyekanishe ibikorwa byanjye
bamwe mu bantu bari bamufashe ngo nk'umukomedie nk'uko bafata abantu. Yavuze ngo ashagaza ngo amerekanishe ibikorwa bye, icyo ni ikintu cyo turaza kukivugoza ku kino tuze kukinyibutsa. Yego. Ibyo birarangiye ntabwo abaye successful candidate ntiyakiriwe nk'iza abandi. Mu cyumweru gishize twumva banda nguwo yasohotse ari gutagatifuza abajenosideri. Iyo mvuze ngo abajenosideri nyaboneka muri iyi mihanda ni mu ntera amabuye. Ngenda bivuga kuko urukiko kwa Arusha rwabahamije icyo cyaha runabaha n'ibihano, yaba ari Matayo Ngirumpatse, yaba ari Koloneli Renzaho Tharcisse, bose barakatiwe. Niyo mpamvu tubita abajenosideri. Ntabwo bifata nka propaganda. So ejo bundi rero arabatagatifuza avuga ngo bari imfura. Buriya sinzi nimba ari Ikinyarwanda, uko njye nyumva nuko abandi bacyumva, umuntu kumwita imfura burya aba ari umuntu udasanzwe. Biranagoye ko nanjye navuga ngo isa n'imfura cyangwa ukamwe ngo usa n'imfura. Ni ijambo riva kure cyane. So rero we kuba ubwabyo yafata uwundi muntu wamaze kuba gukemwaho n'ikintu, gukemangwaho n'ikintu cyangwa noneho by'umwihariko wamaze guhamwa n'icyaha, noneho icyaha cy'ubugome icyo bita feroni mu rurimi rw'icyongereza nka jenoside, ntabwo otomatike ntabwo bakiri imfura, nta nubwo aba ari inyangamugayo, nta nubwo aba ari otomatike. Ibyo nta n'impaka tugomba kubijyaho, ahubwo aba ari umunyabyaha, aba ari icyago, aba ari icyago. Buri gihe akaza kuba ati biriya byago byari kuruta. Yego. Kubera avuze aya magambo rero ari n'amagambo akomeye cyane, noneho anarenzaho kuvuga ko atemera ko habayeho jenoside yakorewe abatutsi. Ubu kugeza uyu munota ntabwo nzi ikintu RIB iri gukora. Bitari ibyo bitarenze ejo genzi ajya gutanga ikirego kuri RIB uriya muntu akurikiranwa. Umurega iki se? Ko byavuze? Fumbyi no guhakana jenoside yakorewe abatutsi. Ese niyo yihakanye, niba byumvise? Ariko hari inzego zishinzwe kubikurikirana ngira. Cya buri munyarwanda wese yemerewe guhaguruka. Ufite ububasha bwo kujya kurega, ukagenda nkarega genzi ajya kumurega. Kandi ndabikubwiye. None se uyu mugabo Mbanda Jean Pierre ngira ngo? Yego. Mbanda, kuki aya magambo ayatangaje ubu, arashaka iki? Ese ni imyanya ya politiki imugenza? Kuko yagiye asobanura ukuntu yabaye muri PSD, asobanura ibintu birebire yabayemo muri politiki, se agarutse gushaka umwanya wa politiki akaba ahisemo kuwushaka muri ubu buryo, cyangwa ni kwa kundi umuntu aba ameze, ariko ibintu bikaba ari bwo yahitamo kubisohora ubu ngubu. Kuki ahisemo kubisohora ubu? Ibyo ngibyo ntabwo nabyemera, kuko ashaka umwanya wa politiki. Yego. Ntabwo ari ubwo buryo yazamo. Icya mbere cyo ntabwo waza ushaka umwanya wa politiki muri uru Rwanda ngo uze utagatifuza jenosideri. Icya kabiri ntabwo waza ushaka umwanya wa politiki ngo uze uhakana jenoside yakorewe abatutsi. Yego. Ntabwo bishoboka. Ntabwo ari umwanya wa jenoside ashaka. Yego. Icyo cyo rwose ugikureho. Ikindi kivuga ko politiki yayibayemo. Buriya yabaye depite muri leta y'inzibacyuho ku bwa perezida Pasiteri Bizimungu. Yego. Ubwo Pasiteri Bizimungu yari perezida kuva 1994 kugira ngo muri za bibiri. Muri bibiri. Buriya nawe yari depite. Abamuzi njyewe urumva ntabwo muzi. Yego. Ntabwo nari impari. Bavuga ko buriya we ngo yajyaga gutya n'umudepite mugenzi we yavuga ikintu atacyumvikanye neza, agahita amutera nk'ingumi. Ndetse hari n'ahantu nakuriye amakuru nayakweze. Yego. Nakweze n'amakuru buriya bamuzi neza Mbanda. Yego. Buriya ngo n'igihe yajyaga ajya mu kabari kanywa agasinda akinera. Mbanda yari inereye cyane mu kabari. Ibyo biteye isoni. Ibyo ndabivuga imbere ya kamera kuko natohoje. Nabanje gukurikirana amakuru nawe rwose nabyumva ibingibi, nashaka ajye gutanga ikirego nzagira n'isobanuro. Uzagaragaza aho wabikuye. Birahari. Aho nabikuye harahari. Mbanda rero ni umuntu udafitiwe credibility, utavuga ngo yaje gushaka umwanya wa politiki. Ubwabyo kuba umuntu yararwanaga mu nteko ari depite. Burya iyo umuntu abaye depite yitwa honorable. Nk'ubu ngiye mu nteko mwahita mushyiraho titire ya honorable. Honorable rero niwe ugiye kuba umuntu w'indakemwa. Niwe muntu w'indakemwa, niwe ubaye imfura ahubwo aho ngaho. Kuba ugiye guhagararira inyungu z'abaturage n'ibibazo byabo. Ntabwo ugiye kurwana. Yego. Uba depite urwana mu nteko, depite yo mu kabari akinera, ntabwo akiri depite. Yarangiza agahakana jenoside yakorewe abatutsi ku myaka ye, afite imyaka 71 anabizi akayihakana. Rero kuri Mbanda ibyo yavuze bigize icyaha. Ntashidikanya ko iki kimwe kitari burangire, wenda
inzego z'iperereza cyane cyane nkari buzita muhamagaye ngo bibazwe cyangwa ko yibera mu mahanga ushobora gusanga yatorotse yongeye yagiye mu kereka icyo ntazi neza abakunzi bacu munyumve neza ashobora kuba yivuze atari mu Rwanda atari mu Rwanda urumva ni izindi nzira yego ni izindi nzira za Interpol n'ibindi byose ariko baya yivuze ari Kigali cyangwa ari ku butaka ku kitwa ubutaka bw'u Rwanda ntabwo yabikira agomba kubisobanura yego hanyuma abantu nka bariya bagenda batangaza amagambo nkariya asubiza u Rwanda inyuma usanga bafata abantu nka bariya bakoze genocide yakorewe abatutsi ugasanga barabatagatifuza kuki akenshi aba bantu bafatwa nk'abantu ngo babahanga cyane cyane n'abantu babahanze bakavuga ati mu Rwanda abonetse undi muntu none ugiye guhangana na FPR cyane ubutegetsi buriho ese ubona abantu ba vuga aya magambo ashobora kubajyana muri gereza cyangwa bameze nk'ibyihebe aribo bantu baba revolutionnaire cyangwa indwanyi za politiki indwanyi ya politiki niwe bita mu cyongereza ngo activist yaba activist activist cyangwa umu revolutionnaire ntabwo kuba revolutionnaire cyangwa activist ari ukuza upfobya genocide yakorewe abatutsi cyangwa se utukanya kuwa perezida wa repubulika ushobora kuba activist mwiza mu buryo buri positive yego ushobora kuba revolutionarist mwiza mu buryo buri positive yego urugero uragiye wenda usanze umupolisi ari gukubita umuturage uburyo ushobora kwitambika ukavuga ngendwa umuhanda w'uburenganzira bwa muntu icyo gihe leta iba ku mpande zombi kuko hari umupolisi wahoteye iki ntabwo mvuze ngo polisi wahoteye abaturage nyaboneka n'urugero so kuba rero mbanda yakora biriya ntabwo wamugereranya n'umu activist cyangwa se revolutionarist no way yego no way ahubwo hari abamugereranyije n'umuntu uri kwiyahura kuko ibyaha ari gukora birakomeye ubundi nta n'ikirenze cyo ngicyo iyo yakoze noneho ukabikorera ku nkotanyi biriya byaha birakomeye bishobora kumugeza ahantu hafi biriya byo byamugeza ahantu hafi nimba yabivugiye mu Rwanda byo nta kiri kidasanzwe kizamubaho ariko azatangira baburane agenda agimagira agere mu igorora bajye kumugorora niko mbitekereza niko mbibona as my opinion ntabwo mvuze ngo niko bizagenda as an opinion yego hanyuma byambanda n'ibirebire nta nubwo tubitindaho twari twanze no kubivugaho tutarakurura amakuru ya nyayo ariko si byo byonyine biri kuvugwa hari ikibazo kiri kuvugwa hagati y'umunyamakuru w'ikimenya bose hano mu Rwanda Scovia Mutesi n'umupasiteri w'ikimenya bose nimba ari bishop ubita Rugagi iki kibazo cyo uri kukibona kisimbura nk'icyayago na Sabe kuko hano kuri social media ntihajya habura ibisimbura ibindi iki kibazo wowe nk'umuntu wagikurikiranye wakitegereje mu mizi uri kubona byari bikwiye ko aba ba influencer babiri bakurikirwa n'abantu benshi umwe akurikirwa nk'umuntu ushobora kugeza abantu ku mana undi agakurikirwa nk'umuntu uhabana amakuru urabona byari ngombwa ko bahanganira ku izi mbuga urakoze cyane ubundi ndo umusesengu usoje gukunda kwijandika ibintu bya showbiz ibiganiro byanjye ngenda bihariye politique pure politics ariko iki ngiki wenda kuko nabonye ikibazo cyaje mu politique ndati commenting aho icya mbere cyo yaba ari Mutesi Scovia yaba ari na Bishop Rugagi bose ni abantu nakwita n'aba social media influencers yego buriya muri reality na Scovia ntabwo ari umunyamakuru nawe yabikubwira yego umunyamakuru ni umuntu wagiye muri kaminuza akaba trend yego mu itangazamakuru aribyo bita muri journalism mu cyongereza journalism yego ukaza witwa a journalist mu cyongereza mu kinyarwanda ukaba umunyamakuru sintekereza ko kureba byiza ntabwo yabyize nawe yabikubwira ni umusocial influence ni umusocial media influence that's one ku ruhande rwa Rugagi nawe kuri social media umusocial media influence kuko nkanjye sindamubona mu buryo buri personal ariko namubona kuri za social media ari gukiza abantu afite amasengero n'iki so kwatakana mu buryo batakanyemo ntabwo byari ngombwa ariko ku ruhande rwa Mutesi Scovia yego nk'umuntu ufite ikinyamakuru cye mama rwa Gasabo yego kuba yatangaza amakuru yego ntacyo bitwaye cyane cyane ko buriya amakuru itangazamakuru amakuru itangaza
cyangwa social media amakuru anyura kuko ikingi social media ikiri gukora uyu munsi yego ikora icyo bita citizen reporting Citizen reporting abaturage kuko umuntu wese arabyikorera yego ubundi muri ya ite umuntu akora itangazamakuru yakuye kubera nyuze muri kaminuza yigisha itangazamakuru buriya niho akora kuri arabi ahangaha udafite urupapuro rwo kuvura muri kaminuza ntibishoboka so cyane kubwira rero ko yaratanze amakuru akagaragaza ko hari urusengero ruri mu karere ka Muhanga ruhiroje ukaba nakabari wende cyo yibeshyeho na karere ibyo akarere byo nta bidasanzwe ko na nyiri ubwite yemeye ko urwo rusengero ruhari ahubwo iki kabasero rimo yoroje nakabari kuko urumva ibyo bintu we nyirabyo nimba wumvise space yabo space bakoze umugabo ameze nk'utabyumva neza nawe agize impamvu zatanga avuga yuko ngo ari urusengero yatangiye kubaka ibipapuro n'ibiki byose bibangwa ko ashaka ubwo bayifashishije so icyo ni kuvuga icyo ntari nzi nanjye ariyo mpamvu iyo Scovi yakoze ku rundi ruhande ngena nabishimye yego icyo ntari nzi ntabwo nari nzi ko rugagi buriya ngo agira urusengero rumwe nimba ngo rwikayo nzi urundi rukaba mu Ruhango rwamagana no mu Ruhango njye nari nzi ko ari umusitari agira nk'insengero nk'eshatu muri Kigali zikomeye arazi ko arafite kwa Rubangura bararufunga ntabwo nari nzi ko ari ku rwego nawe ubwe uko muzi ku izina rye ntabwo nari nzi ko ari ku rwego rw'insengero ziba zifunga numvaga ari hejuru cyane atari kiri muri paca paca naracyasitaraguye ntabwo nari mbizi urumva rero ko Scovi yabikoze muri buryo byatumye tugira icyo tumenya which was good rugagi nawe yakoze amakosa rugagi ni umuntu mukuru ni umukozi w'Imana ni umukozi w'Imana ni umubyeyi umukozi w'Imana burya ikintu ashyira imbere cya mbere ni imbabazi ntabwo yakwiye kwihutira ko aruta Mutesi uko biri kose na Scovia ni umubyeyi ni umugore wubatse ni umudamu afite umugabo n'abana sinzi ngo afite abana bangahe ikibazo cyafite umugabo ntabwo yakwiye kuza amutera ubwoba ngo ntagaze abona ubugingo buhoraho azarimbuka mbere azarimbuka ubundi umu bishop muzima yakwiye kuba yabanje akanamubabarira ahubwo akanamutuma akanamuganiriza akamubwira ati wenda ibyo wavuze byari nabyo cyangwa se wibeshye mutu ubutaho uzabikora muri ubu buryo kandi ntabwo Scovi ari kubyanga kandi akanamuhesha ubugingo buhoraho oya ntabwo yabumuhesha biriya bikorwa n'Imana gusa kiriya cyo sinyemera nanjye na Scovi yaratwumva n'ikiganiro cyacu rwose nahumure biriya ni ukucyatsa ejo urazaribona nta kibazo waba ufasha gutanga ubugingo ukaba utabasha kwiyubakira katedrali naba nzi yuko katedrali nziza namara kuyubaka yihesha ubugingo ikindi cy'aya madini buriya n'aya madini nayo njyewe ubu ni mu Gatolika kandi nemera ko kiliziya ni imwe itunganye katolika nta nindi niko mbifata umuntu wese abyumva ni uburenganzira bwawe twebwe tugira abapadiri buriya tukagira abasenyeri tukagira na kugira no kuri papa n'abakaridinali niyo mpamvu mu Rwanda wenda twagize karidinali buriya nugenda ugahera aho bahera uhera nkanjye nize muri peti seminari urumva ndabyumva neza haba hari abaseminarians biga muri grand seminari ngira ngo ntabiga ikabwayi yari agitaramo bavamo buriya batangira kuba abafuratiri bavamo abafuratiri bakaba abadiakoni buriya aho batandukaniye bamwambara ikanzu y'umweru ukabona bashyizemo ntuza y'umukara hano mu mukana bambaye mu gitambaro cy'umukara abadiakoni aho kugira ngo bambare kuriya padiri yambara bo bakagahengeka gutya baraba baradiakoni tuba tubazi abavuye kwiga buriya bamaze imyaka itandatu yiga ishuri rikomeye rimeze nka kaminuza yarangiza imyaka y'irindwi aho mperukira nimba atari umunani akaba padiri muri wa padiri uko agenda akora agira uburambe imyitwarire myiza n'ibindi bagenda bashingiraho sinzi icyo papa ashingiraho bitewe na rekomandasiyo na vetingi zabayeho bagakuramo umusenyeri ariwe witwa bishop mu cyongereza iyo rugagi avuze ngo yitwa bishop rero ntabwo uzi ngo yamuhawe nande icyo ni ikindi nanone ubwo umuntu agomba kurebaho iyo avuye kuri bishop nanone papa arongera akareba bitewe na rekomandasiyo ntumbaze ngo zikorwa zite agakuramo karidinali niyo mpamvu ubonye ngo karidinali musenyeri niwe bishop buriya karidinali uri hejuru ya musenyeri musenyeri aba ari bishop niyo mpamvu tugira karidinali umwe wenyine niho karidinali aracyari umwe dushobora no kugira batanu ntabwo byanditse ibyo ariko kugeza ubu aracyari umwe kandi nanone iyo ugiye kubabara umubare wabo ku isi hose ni bakeya wava ku bakaridinali niho muri bariya bakaridinali ubu na karidinali wacu niho dukuramo papa buriya ashobora guhinduka papa tukabona papa umwe yaba papa cyane akayobora ukaba umushumba wa kiliziya tugera ku isi yose ubwo ni urugero rwa nyakubahwa karidinali kambanda
So rugagira ko yabaye bishop erasimuze izatape zose sinzi ayo titreka ariko bije nibi bibandi njanumva n'abandi njanumva ngo na apotre kumva ngo na apotre aruherutse kuba yaragiye imageragere apotre yongwe se ntabwo giye nk'usinda kuvuga amazina y'abantu apotre ukumva ngo ni umuntu ngo ni pasteli zira titles ziba zihabwa nande apotre utazi no kuba ya pronouncing ijambo ry'icyongereza ngo avuge ijambo risoke neza na apotre nyabaki arege yigisha mu kinyarwanda pasteli utazi no kuba buri yabari ubona no kuri social media wonga ugiwona arabonye mbona aba pasteli cyangwa aba apotre agushora kumwicaza mu mugani umuntu utari mu cyongereza cyangwa mu gifaransa nyine yigisha intama zivuga ikinyarwanda na titre bivuga ngo na matitre abari hayi ubundi ubu pasteli nyamu pasteli yego arabikorera yego buriya mu Rwanda dufite pasteli nemera kuba bikoreye Pastor Antoine Rutayisire uriya ndamwemera cyane ijana ku ijana sindahura nawe ariko ndamwemera Pastor Gitwaza yeka Gitwaza ntabwo ari Pastor na Apotre nyine itipe yarayihaye ariko buriya yarize uriya wowe wamugarukiza kuri Pastor ntabwo arisa kuri Pastor nawe bwana rugagi napfa kumugarukiza kuri Pastor Bishop akuraho so ubwo rero tujye tuba careful no buriya imwe mu mpamvu n'izi nsengero zifungwa nabigishamo barebwaho bega buriya yego kuko barareba ni indangagaciro ari mu munyarwanda ni indangagaciro ki ariko ndosa utarasoza izi nsengero ubwo turakomoza kuri rugagi izi nsengero ko zafunzwe zikaba zarimuriye ibirindiro kuri social media kandi abanyarwanda benshi basigaye bari kuri social media kuruta n'abajyaga mu rusengero ubona leta idakwiriye kureka gufunga insengero ahubwo ikagireba abatwita bigisha ba apotre ba pasteli ba bishop ikaba aribo yicaza bakagira ibyo bumvikana ikabwira ati nimba ugiye no gukora urusengero online dore ibyo usabwa kuko hari insengero nyinshi ziri online sinzi nimba ujya uzibona no kuri telefone umuntu asigaye gusengera kuri telefone ibyo byo biragoye ariko nta nubwo bigoye kuri leta kuko burya gutanga inyigisho nawe burya wayitanga ipfa kuba ari inyigisho nzima iteye by'abantu bazabwirwa n'iki nzima zamaze gusohoka ahubwo icyo gihe leta nimara kubona ko ubwo sindi umuvugizi wa leta ariko ni suggestion na analyse yanjye nimara kubona ko byahinduye isura basigaye babikorera online igikurikirana ibyo bigishije buriya ngira ngo uwo wavuze uvuga mu kanya wa mugabo yitwa nde harya buriya wari waragiye imageragere umupasiteri umwita yongwa potre buriya washobora kuba atari na pasiteri ubyo yavuze mu biganiro nabonye ntabwo nawe sindamubona n'amaso yanjye ariko ndavuga ibyo nabonye kuri online abwira abantu ngo ukeneye viza ukeneye umugabo iki byo warabibonye biriya zani note nkwereke zani note nkwereke biriya ni urugero rwiza rw'uko leta yagiriye ibyo bigishije abantu ahubwo wenda hakazakorwa itegeko rigenga bari abantu bigishiriza online yakwigishije nka biriya ibyo ni kiyemerwa buriya abakozi bari bahembwa imisoro y'abakozi y'abaturage bakamuhamagara ngo uri kuyobya abantu uri kuyoba abantu nk'uko babigenje kandi nawe ubwana naho nimba warabonye yaranahindutse ubu aravuga ati nagiye imageragere ndagororoka ati ubu hari umunyamakuru wahoze amubaza buriya ndabareba agiye bose amubaza ati ko wagiye imageragere kwanza ni umuntu wanditse muri komenti umuntu yanditse muri komenti ko yagiye imageragere n'iki arangira amubwira ngo nagiye imageragere ngo imageragere ngo ntihe yasubije utuntu twinshi ariko icyo yagaragaje ko imageragere ajya abantu bagiye kugororoka ntabwo yigeze agira ikibazo ko yagiyeyo kandi burya sinaseka ari umuntu wagiyeyo twese twagiye tuba turi abakandida ariko noneho icyo yavuze ati ariko leta yacu idukangurira kwihangira imirimo kuba rero yaraje kuri social media nka pasiteri ari guhanga imirimo ariko iyo mirimo rero na leta iba yatubwiye ngo duhange ntabwo yatubwiye ngo duhange nanone tubabwira ngo reka ngusengere ubone bizu ujye muri diaspora reka ngusengere ubone umugabo reka ngusengere ubone umugore reka ngusengere ubone amafaranga icyo gihe iyo mirimo nanone wowe wahanze ntabwo iba isawa niyo mpamvu tugomba kuba very careful niyo mpamvu uriya ibyo wari ubajije na leta yakwiye kubirebamo njyewe mpamvu mbikubajije ni uko RIB mu minsi ishize yatanze ubutumwa ku bantu bafite social media zikomeye aya ma YouTube akomeye ko batakwiye guha umwanya abapfumu ba bantu bajyaga baza kuri social media ngo gurukije umuntu nari nkomoje kukubwira ko impamvu nari nzamuye ikibazo cyo kuvuga ko bakwiye kureba ukuntu baregiretinga abakozi b'Imana bakorera kuri social media nuko RIB twigeze kubona itanga ubutumwa ku bantu bafite ama social media akomeye YouTube zikomeye n'ama Instagram ko batemerewe guha umwanya
abapfumu. Usiko ari iminsi yashize abapfumu bari bagezweho akaza kuri social media akambura umuntu ngo ubusa akavuga ati bano mbega abapfumu bagakora ibitangaza barabiyama biragabanuka. Ese aba bantu basenga bo ntibashobora guhabwa warning ku kwigisha ibintu nk'ibi byo gushitura abaturage no kubizeze bya mirenge bakabarya utwabo. Ubundi gihembo ni cyiza ngira ngo abaho itegeko rigenga icyo twita cybercrime. Cybercrime ni ibyaha bikorerwa kuri murandasi ariko by'umwihariko burya hazaba itegeko rigenga social media. None tunarisobanurirwa nk'abanyarwanda muri rusange. Hariho nabonye ukora amafaranga ngo yitwa ya mpano nimba ari ya mpano y'imana uciwe muremure wazanaga ikibabi ngo urashaka ngahe anavuga ukuntu ngo yagiye afungwa ngo bagasanga umwere. So abantu nk'abariya rero bamisiride uruzi ko nta muntu wanga amafaranga pe nanjye naramurebye mva najya kumushaka ikibazo iyo ushobora kugenda bifite bibiri bya kahita birya rero abantu nk'abariya niyo bakwiye kwitonderwa. Icyo ni kimwe. Ikindi cya kabiri bawubigisha uvuga natwe rega tuba turi abantu bakuru tubumva dufite n'amatwi natwe tujye tumenya ikintu kiri rayiti n'ikitari rayiti nka buriya gihe ntabwo reality njye sinshobora kwicara nk'aba bapasiteri bigishiriza onulayini ngo njye kumuteka amatwi kirazira kikanazirirwa njya kuri televiziyo pacisi kumvaho misi igatangira ikarangira nyine ni uko uri umukirisito gaturika ariko ntabwo wambwira ngo kanaka cyane cyane abo mu rwanda ngo ari kwigisha kuri onulayini ngo nimukurikire sinabikora aho kugira ngo ntuwo mwanya wanjye nagera nkicara kuri konti kwari nkareba umupira wa arisenali iri gukina kuko nkunda arisenali cyane nkakina onulayini kenshi ntuze kunshika utansoreje ikibazo cya rugagi na sikoviya wari ukubakomoje ikibazo cya rugagi na sikoviya rero wahise unca mu ijambo kuko nari kugisoza nabanje kukiturodiyosinga ni ukuvuga ngo ikibazo cya rugagi na sikoviya uko kimeze icya mbere cyo navuga ubwabo ni bubahane kuko niba wumvise twita bagerageje kuganira neza sikoviya yamumajije neza n'undi arasubiza nubwo n'umunsi ntiyashubije yaryaga iminwa byamunaniye ariko mu gusoza sikoviya yamwakijeho umuriro ntibagize batongana yamwakijeho umuriro pe ariko icyo navuga ni bubahane dasi wani bo kwatakana kuriya muri social media biraza kurangira bigiye kuri uriya rwego rwa hariya ubushize ntibuka neza bari bo warababonye. Ikindi cya kabiri ikibazo cyabo buriya bose ari sikoviya kugira ngo ashinge kiriya kinyamakuru cye n'amafaranga yashakaga ari rugagi kugira ngo ajye gushinga urusengero n'amafaranga yashakaga rero baraza kuriya kuri social media gutya kuri za YouTube bakaza gatwika bakarangaza abanyarwanda nkuko biriya byabayago birangiye ngo big energy bayarangaje abanyarwanda iki cya sikoviya na rugagi navuga abanyarwanda uko bimeze yego ni nka kwa kundi ni nka yezu ariko umusaraba uwo abanyarwanda ariko umusaraba nka yezu bari hagati y'ibisambo oya ntabwo ari ibisambo ya barabasi ari na barabasi nandi byemera ko ari ibisambo bibiri sinzi ukuntu ugiye sikoviya akaba ari aha undi ari aha abanyarwanda ariko umusaraba hariya batazi ibiri bukurikireho ubwo rero bari bavuge bize kurangira wenda biyunze abanyarwanda bize kurangira dusigaye muri aha baje kubiganaho byararangiye baje gushwana mbega bari kuturangaza mu yandi magambo bajye birinda ibintu birangaza abanyarwanda babahe abanyarwanda kontenti nziza kontenti nzima buriya sikoviya nta kosa yakoze nk'umuntu ufite ikinyamakuru yagiye gutanga mama rwa gasabo ntabwo ari ikinyamakuru navuga ngo kikorera munsi y'ameza iriya ni big company ni big machine iriya ikinyamakuru nka kiriya cyatangaje amakuru rero akenshi aba yizeye ariko se umutumye ifoto y'urusengero rurimo akabari na rogi yayibona kuko iyo ikinyamakuru igiye gukora inkuru wazabimubaza mfite nimero ze namuhamagara tukamubaza uzamubaza igiye gukora inkuru buriya cyane cyane izi nkuru zigezweho sikoviya ntabwo buriya sikoviya ntabwo ari umusazi ku buryo yakora inkuru itagezweho kuba abizi ko yari abizi urabona ko nawe yemera ko yahushije akantu kamwe yahushije kuba yarabuze ko ari mu ruhango nako ari muhanga kandi ruri mu ruhango icyo ni kimwe kandi ikindi utanamurenganyirizaho ruhango na muhanga biregeranye cyane kubyitiranya n'ibintu bisanzwe cyane cyane iyo udasanzwe unajyayo urumva rero mama rwagasabo icyo nakubwiraga ni ikinyamakuru gikomeye kimaze kumugeza henshi cyamujyanye mu bihugu bitandukanye cyamuhuje na jenerali makenga cyamujyanye mu burusiya cyamujyanye muri amerika cyamujyanye mu bwongereza cyamuhesheje viza cyamuhesheje umugati cyamugize uwo ari we ntabwo wavuga rero ngo yajya gutangaza ibintu agikiniraho azi ko ariho akura umugati we ntibishoboka na rugagi iyo aza kubabona nk'uko yarenganye yateshejwe agaciro cyangwa yabeshyiwe
ubwo bayageze no mu zindi nzego yatangiye kurega ariko buriya yarebye asanga ibyo bavuze n'ibyo ahubwo agira isoni ariko rugagi na urusengero ni nayo mpamvu isoni ze zatumye yirukankira mu kuvuga ngo ntagaza abona ubugingo nimba ari ubwiteka nimba ari ubwikiza nta nubwo neza ko abantu batanga ubugingo ariko urabona rugagi nawe ruriya rusengero rwe niho akura umugati iyo uvuze ko rukorana n'utubari na rogi ariko Skovi yavuze reka tujye twumva icyo yavuze se mujye mukurikira Skovi icyo yasobanuye nta nubwo yigeze avuga ko kugira urusengero ari kibi we icyo yagaye mu magambo ye ngo ndabivuga uko nabyumvise agiye nka Inosa we icyo yagaye en fait ni ukubona ibintu bibera mu maroji twese turabizi mu maroji haberamo ubusambanyi mu kabari haberamo ubusinzi n'ubwo busambanyi akenshi niho buturuka haba arimo indaya mu rusengero haberamo gusenga no gukiza ba bantu ngaho mbwira ukuntu umuntu azicira agasenga kumva muri roji abantu bari kubagana cyangwa abandi bari kunywa itabi hepfo bari kunywa inzoga icyo gihe na shitani bizahera kwinjira muri rwa rusengero ngira ngo icyo Skovi yashatse kuvuga ati rugagi ubaka urusengero abaturage bajye bajya gusengera n'ushaka kubaka n'amaroji yubake amaroji ariko utabivanze nta n'uzi ubundi icyatwemeza ko atari n'amaroji ya rugagi n'iki nimba byari biri mu nyubako imwe ugasanga ahubwo abantu bavaga mu rusengero bajya kuryama n'amaroji ibyo byose rero niyo mpamvu mubwiye ngo nta kosa Skovi yakoze rugagi niwe wakoze amakosa yo kuza kuvuga yuko atazabona ubugingo buhoraho burya aba yarakoresheje n'imvugo akamusa ubundi ni umusesenguzi utajya ukunda kwijandika ibintu bya showbiz ibiganiro byanjye ngenda bihariye politiki pure politics ariko iki ngiki wenda kuko nabonye ikibazo cyaje muri politiki ndagikomentingaho icya mbere cyo yaba ari Umutesi Skovi yaba ari na Bishop Rugagi bose ni abantu nakwita ni aba social media influencers yego buriya muri reality na Skovi ntabwo ari umunyamakuru bitewe n'ibyiza wakoze kuri iyi si nimba warakoze ibintu byiza singiye kubibutsa ibyiza ibyo aribyo bose barabizi uzabona nimba kandi warakoze ibibi nabyo ukazicuza nyuma nabwo wabona nuko ibi bintu wicuze ntabwo uzabona ntabwo rugagi yabuguha ndabivuze mpagaze ahangaha nashaka azaze njyewe rwose mpagaranye na Skovi yamutesi ijana ku ijana ibyo yavuze nibyo nasanze agushimiye kandi nshimiye abari badukurikiye bumva ururimi rw'ikinyarwanda bari Kigali bari Huye bari aho wavugaga za Muhanga Ruhango Musanze za Rubavu za Rusizi za Kayonza za Nyagatare hano Kicukiro za Kasabo Nyarugenge mwese turabakunda mujye muri comment mutubwira muherereye namwe bari mu biyaga bigari mutubwira bari Bujumbura mutubwira bari Kinshasa nimba bahari batubwire n'abari mu bahanga kuri Burayi Amerika Canada mwese ndabashimiye no saa umunsi mwiza.